bimeze bite ndaho ndashima imana amazina yawe eh amazina yawe eh naya ngaya amazina yawe bakwita ni Umeze neza umubyeyi umeze fresh? Eh meze neza. Hano mwaje kwamamaza umubyeyi. Kwaje kwamamaza umubyeyi wacu Paul Kagame. Nese amadarapo kwashize mu mutwe byagenze bite? Ndumva namutora cyane. Ndumva wamutora cyane. Kuva aba bose ntabwo uramutora. Ubu ngubu nibwo ngiye kumutora. Ubu nibwo ugiye kumutora ni inshuro ya mbere. Ni inshuro ya mbere. Ibyishimo bimeze bite? Ibyishimo ni ibyishimo umutima wanjye. Umutima wawe. Umutima wanjye uranezerewe cyane. Nabonaga mubyina cyane wagira ngo hari ikintu babahaye. Ni ukubera iki? Ni byinshi cyane amazi hano. Arahari buri kimwe cyose. Eh, babaye namazi yo kunywa. Babaye namazi yo kunywa rwose. Eh, abaje kwamamaza. Twese twaje kwamamaza. Okay, ndumva ari byiza cyane. None se, ah wabipanze ute kugira ngo uve mu rugo, ah bimeze bite? Wewe byumva gute? Kugira ngo uve mu rugo uze kwamamaza umubyeyi. Ah ubundi nyine bikuza byakujemo gute? Ni kukubaza kuza hano kwamamaza umubyeyi ubundi byakujemo gute? Nagombaga kuza kumwamamaza kubera yuko ndi umwamamaza. Burasa uramukunda yego ko? Ndamukunda cyane. Hey. Ndamukunda cyane rwose ni umubyeyi wacu. Ni umubyeyi wanyu. Yatugejeje kuri byinshi. Umubyeyi wacu imbere. Okay. Ndumva na n'imijya n'imya byose urabizi no kuririmba urabizi. Ndabizi cyane. Nimwe bwo twafataga muri kubyina? Yego. Muzi kubyina cyane. Hano turi ni hehe? Hano turi ni hehe? Hano turi ni mu Busanza. Hano ni mu Busanza. Akanombe. Kanombe. Eh ndumva ari byiza cyane kwamamaza umubyeyi. Yego. Ah muzamutora cyari? Tariki urayizi? Yego. Muzamutora cyane. Tariki urayizi se? Imyandiko yose na manifesto yose turahindira. Tariki 14. Nenye ni za diaspora. Afite umutekano, afite umutekano. 14 n'ukwa karindwi nibwo tuzamutora. Yego. None 14 ni za diaspora. Aba 14 ni za diaspora abantu bari hanze. Yego. Eh. Ubwo ngubwo kuri 14 uzaba uri tayari kuza kumutora. Eh nzaba nambaye neza cyane nze mutora. Ama tudarapo ufite umutwe nitungaye. Ewe ni twinshi cyane ntabwo namenye umubare. Ni twinshi cyane ni twinshi cyane. Eh. Okay. Ndumva bashizemo muzika. Ndumva bashizemo muzika. Eh. Eh. No kubukinya urabizi? Ndabizi. Kubyina urabizi? Ndabizi cyane. Eh. Nago wajya kwamamaza umubyeyi utazi kubyina. Ntabwo namwamamaza ntazi kubyina. Ubuse kuva mu rugo wavuye sangahe? Kuva mu rugo wavuye sangahe? Navuye mu rugo saa moya. Saa moya zo mu gitondo? Yego. Ubu tugeze sangahe? Hafi saa saba? Saa munani? Yego. Kuba witanze? Mba nitanze. Okay, abari kuba bataje nyine hari abantu bataje bigumiye mu rugo bijyamiye wababwira nk'iki? Abantu batari mu rugo rwose ni abagaya kubera yuko sinzi impamvu ituma bari mu rugo kandi umubyeyi wacu yatugejeje kuri byinshi tugomba kumutora akabona imbaraga zacu aho zishingiye. Umuntu waje kwamamaza se uramuzi? Ndamuzi. Ninde? Ni umusaza Paul Kagame. Perezida nyakubahwa Paul Kagame? Perezida nyakubahwa Paul Kagame. Hey, niwe waje kwamamaza? We naje kwamamaza. Ok. Ndumva ari byiza ndumva ari fresh. Turiteguye igifunsi cyacu. Igikumwe cyacu ni kugira. Murihe? Turahari. Intore za Kanombe. Turiteguye igikumwe. Musakuza mushobora abantu bashobora kuza bakabanyuraho mutayari sibyo se? Reka rero mbabwire murimo mworohereze porotokoli abantu nababwiye ngo mwigireyo sibyo? Kumvira hanyuma rero nyakubahwa Ori Karame iyo tugiye kumva ibigwi bya nyakubahwa cyamani wacu wa RPF w'umukara
umukandida twatanze tukamwemera ko tutazamutererana ntabwo turi bwumve ibigwi twicaye kumva manifesto ya RPF twicaye abantu bari muri tente kandi ntabwo ndi bwakire campaign manager abantu barimo barasakuza ndabasabye rwose nawe bwembe MC wanyemereye tukakira Senderi niba yahageze tugira gutya umuhanzi Senderi Wali nyakubacha person arambwiye ngo ukubera amasaha yagiye reka twumve ibigwi bya nyakubacha person hanyuma Senderi niba hari araza kudususurusa hanyuma tunatarame nyuma y'ibigwi bya nyakubacha ya person hari cyo bitwaye ntacyo bitwaye rwose urakoze rwose reka rero nabatindiye tugiye kwakira campaign manager wacu aza tubwire ibigwi manifesto y'umuryango wa RPF inkotanyi ntabwo tubyumva duhagaze mbambe twicaye nkuramenye ntabwo tubyumva twicaye nimuhaguruke rwose nimuhaguruke nimuhaguruke ntabwo ari batindire tubyumva duhagaze siko bimeze emwe byagenze gute wala turashaka kubyumva duhagaze twese ntacyo bitwaye aka ni agashya ka Kanombe ni ukuvuga ngo tugiye kumva cyankani wacu avuga muhagaze mumfashe muhaguruke RPF oye ubumwe demokarasi amajyambere oye oye RPF oye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 Kanombe murari Kanombe RPF oye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 yakubacye wacu RPF inkotanyi urasobanutse kandi urashoboye ntituzaguterana uguteza u Rwanda rwacu imbere katugasubiremo niwe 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 nta wundi mwiriwe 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 duhagaze hano imbere yanyu turashaka kubabwira bimwe mu bigwi cyangwa se byinshi muzi twe turavuga muri makeya kuko dufite umwanya mutoya ariko icyiza ibigwi tuje kubabwira uyu munsi bya nyakubahwa Chairman Paul Kagame ndetse na RPF inkotanyi batugejejeho byinshi murabizi ndetse murabiturusha twe bahagaze hano dufite iminota mikeya turajya turasa ku ntego ariko mubane natwe mudutize amatwi sibyo Busanza murahari Karama murahari Kabeza murahari Rubirizi murahari Kanombe RPF oye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 ejo mpagaze imbere yanyu nitwa umubyeyi Beatrice ndi kumwe na mugenzi wanjye nawe reka bibwire nta kibazo ntushaka nawe guma aho ngaho indirimbo uzi kuririmba n'izi ubundi iyawe wihangiye yo kwamamaza se ituririmbire twumve tuzamutora tuzamutora umukandida wacu Paul Kagame yongera tuyobora abereye u Rwanda ni ukuri simba besa abereye u Rwanda tugejeje kuri byinshi bereye u Rwanda tuzamutora tuzamutora umukandida wacu Paul Kagame yongera tuyobora abereye u Rwanda ni ukuri ni umubyeyi abereye u Rwanda amajyambere arabereye u Rwanda tuzamutora tuzamutora amazina yawe bakwita nde amazina yawe bakwita nde banyita kubw'imana rero kati iyo ndirimba iba hehe ntabwo urayisohora hanze wapi sindayisohora ni nyinshi ufite aho niwe ngo iki uri kuvuga ngo iki uvuze ngo iki ni nyinshi ufite
ufite zingahe ntago zibarika sinzi umubare zose nizo umusaza zose nizo umusaza zose nizo umusaza umuntu yicara asagahanga nyina akavuga ibyiza yagiye okay niwe uziyandikira se niwe uziyandikira njye nziyandikira okay ndumva ari byiza cyane hajya amazina yawe bakwitana bw'Imana okay uraza kujyana nimero yacu zaduhamagara ture niba nuzisora tuzamamaze yego nari okay ubuse waje hano sangaye naje hano mu gitondo nasimbutse kwamamaza kwamamaza uwo kwamamaza uje kwamamaza uramuzi ndamuzi ninde nyakubaha perezida Paul Kagame nyakubaha perezida Paul Kagame okay andabona mwikoreye amadarapo ndabona mwabyishimiye cyane ni ukuri twabyishimiye itariki bazatorera aho surayizi nazizi ni zingahe n'abanyamuryango itariki murayizi turayizi cumi n'eshanu karekare mu gitondo dutore Kagame Paul iye niyo mpamvu tuza mutora FPR turagukunda we iye niyo mpamvu tuza gutora yego okay ndumva ari byiza cyane nishimiye kuganira namwe nishimiye kuganira n'abantu b'ababyeyi kandi badafite isoni y'ibikorwa baje gukora kwamamaza umubyeyi nyakubahwa perezida Paul Kagame nta soni mufite nyine mubifite mu bikorwa kuba mwaje kumwamamaza mufite mu bikorwa kuba mwaje kumwamamaza nyine turabyishimiye cyane nkatwe abantu baje kureba ibyo ari byo ubuse hari abarambiwe bari gutaha uko byari biri mu gitondo ntabwo ariko bikimeze mwababwira icyo abatashe mbere abatashe mbere mwababwira icyo bataramenya ibyabaye batashe mbere buriya yabagira inama yo kutangira ikirori bakongera bakagisoza uko batangiye bakabikora gusoza kuko ibyigirwamo biba ari ingirakamaro kandi by'ingenzi iyo umuntu yatangiye agomba gusoza icyo yatangiye iyo ari cyiza ariko okay ndumva ari byiza cyane hajya nawe utuye muri Kanombe ntuye muri Kanombe hano Musanza Musanza okay umaze igihe ariko umaze migi mamaze igihe imyaka icumi apu ndumva uri mukuru ndumva ari kavukire ndumva ari byiza cyane indirimbo ufite zose ni iz'amatora ni za nyakubahwa perezida Paul Kagame hajya indirimbo zose ni za nyakubahwa perezida Paul Kagame zose turamutora mukuru okay ndumva ari byiza cyane ndumva ari neza kuganira namwe mwaje ko kwamamaza umukandida wacu ni byiza cyane kandi murakoze cyane nta kibazo nibagwaka mikoro uvuge nta kibazo nanjye rero nitwa Uwizeyimana Chantal abantuye hano mu mudugudu wa Nyarugugu mudugudu ntuye abanashaka kubwira nyakubahwa perezida wacu ntatinye rwose turamushyigikiye tumuri inyuma oya mwarabisoje mwarabisoje hano hari abantu benshi cyane bishoboka twebwe rero turahari turamushyigikiye okay ubu mukumutora muzaza cya karekare tuzaza karekare rwose twambaye neza muze ko muze gutora umubyeyi tuze gutora umubyeyi wacu okay inama muri Kanombe muzatora he hano muri Busanza tuzatorera hariya mu mashuri Nyarugugu bizajya biterwa n'ahantu nyine abayobozi bacu nanone bagiye babitegura aho bazategura bazabamenyesha bategura bazajya bagenda batumenyesha natwe tuzi okay ndumva ari byiza cyane kandi mwakoze kuza kwamamaza umukandida waje mwakoze kandi ubwo se gushyira amadaramu nuza ubwo darapo hejuru mu mutwe ni ukumukunda cyane ni ukumukunda cyane cyangwa ni sitire oya ni ukumukunda cyane wowe ntabwo uzi kuririmba se kuririmba se tuzamutora cyane nanjye ndabizi kuririmba nawe urabizi kuririmba ngaho umuririmbira ho gato twumve tuzamutora twongere tumutore tuzamutora umusaza wacu tuzamutora Kagame wacu tuzamutora n'ababyeyi tuzamutora n'abana tuzamutora twongere tumutore kikira umufashe tuzamutora urubyiruko rwose tuzamutora ababyeyi bose tuzamutora abagabo bose tuzamutora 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 twongere tumutore tuzamutora mu guteza u Rwanda rwacu imbere niwe
ntiwe ntawundi. Murakoze cyane. Abanyamuryango bamaze kugera hano mwese, twagira ngo tubakire Murenge wa Kanombe. Hano ni iwanyu, mwicare mugubwe neza. Abahagaze dukomeze duhagarare mu kanya turajya mu birori. Ndagira ngo nakire abanyamuryango bose bari hano, abayobozi mu nzego zitandukanye baturutse mu karere no mu zindi nzego. Ni karibu iwacu mu Murenge wa Kanombe, hano mu Kagari ka Karama, aho duhuriye kuri uno munsi w'ibirori bishyushye cyane. Nk'uko mubizi rero, uno munsi turi hano muri gahunda yo kwamamaza umukandida wacu w'umuryango wa RPF Inkotanyi, nyakubahwa Chairman Paul Kagame. Umukandida wacu twatanze ku mwanya w'umukuru w'igihugu n'abadepite b'umuryango wa RPF Inkotanyi. Twaje hano rero uno munsi kubamamaza, mu kanya turaza kubaha ijambo. Abadepite barahari, nyakubahwa Chairman ntawe uhari hano, ariko turamuhagarariye twese. Twaje hano uno munsi kugira ngo tumwereke ko tumuri inyuma, dutegereje wa munsi w'ibirori. Ubu turimo turitegura ibirori. Ikintu cyari kimpagaritse hano rero kwa kubakira no kubaha ikaze hano, kugira ngo dukore gahunda nari maze kuvuga yo kumwamamaza. Ntabwo ndi butinde hano rero, nagira ngo nsabe abanyamuryango batangiye gutaha. Abatashye batashye, ariko abasigaye mwihangane, ntabwo turi butinde hano, kandi rwose ntabwo turanahatinda, tuhamaze amasaha makeya. Tugerageze rero dukurikirane gahunda zirimo kubera hano, ntabwo turi batindiye rwose. Nimudusige hano, mwaba mudutereranye. Ndabona ko barimo barwana kuri gate hariya hirya, nibihangane, nibihangane rwose, ntabwo turi butinde hano. Dufatanye gahunda mu gihe gito gishoboka kugira ngo tuyisoze tukiri kumwe. Abayobozi ba gahunda rero, nagira ngo mugaruke hano, mbahe mikoro yanyu, mukomeze gahunda. Murakoze. FPR oye! Umwe, demokarasi, amajyambere, oye, oye, oye! Uyu munsi rero ku giti cyanjye rwose ndanezerewe kuba hari abanyamuryango bangana gutya buzwe hano baje kwamamaza. Ni byiza cyane uburyo muri hano, ariko ndabona barimo gutaha rwose, gahunda itaranatangira. Sinzi ikibazo abantu bafite, ariko nta kibazo. Amazi arahari, bayabahe rwose, nibayabahe amazi arahari. Abashinzwe kuyatanga bayaguhe, nibari kukubaza ingeso. Murakoze. Kanombe, intore za Kanombe, turahari. Intore za Kanombe, turahari. Bije rwose mu kanya turayirimbye. Rero nyakubahwa Chairman, dore iyi ni iki gitaramo. Hari umuhanzi uri hano? Hari umuhanzi uri hano? Ninde uhari? Senderi. Umuhanzi Senderi ntabwo ahari. Hanyuma umva nyakubahwa uri, niba umuhanzi adahari, abanyamuryango turihagije. Ariko bimeze ari twatoshewe kuririmba cyane rwose, dufite bagakunda imurimo. Abagore muri he? Abagore muri he? Turi hano, turi hano, nimuze turirimbe. MC, abagabo, kubera ko umugore atagenda umugabo adahari, abagabo bagize ishyari burimo kuvuga. Abagabo, abagabo muri hehe? Rwose ntimukababare, yibanze ku bagore, kandi njyewe nikundira abagabo rwose, sibyo se? Hanyuma rero bije igiye gushyiraho murari, gakunda umuriro, muze hano. Abantu bo muri tenti muhaguruka gususuruka, sibyo? Tugiye kuririmba iyihe, ntimwamuretse? Yewe, tugiye gushyiraho indirimbo ivuga ngo uwo
kuba ngabinka azongera ngabinka sibyo rwose mu majwi meza hanyuma Olive avuge ba mutima w'urugo nanjye mvuga abagabo kuko navuze ngo nikundira abagabo kuko ni wowe batuma twishima murakoze cyane naho ngira icyo uvuga urakoze mvuge kuvuga ba mutima w'urugo nuko nzi icyo cyabaye yatumarije Umubyeyi umeze neza meze neza amakuru ni meza na wabukereye waje kwamamaza umubyeyi naje kwamamaza umubyeyi wanjye Paul Kagame Paul waje kwamamaza umubyeyi Perezida Paul Kagame yego wageze sangaye nageze kare mu modoka ya mbere yego umutima ukurayo kwamamaza umubyeyi Perezida Paul Kagame yego naje kumwamamaza ni umutima ukurayo ndi kukubaza ubikure kugira ngo uze kumwamamaza ikuza mu subwa mbere mwamamaje gahanga ahantu hose numvise ngo arajya njyayo kuva batangira kumwamamaza ahanga na akanga ugiye nagiye gahanga jamba genda masaka ntago bibamo bangurishije aho hantu niho nagiye honye n'ubungubu turi karama ndumva ari neza nabonaga mubyina cyane hano niyo mpamvu nagira ngo ngomba turishimye cyane kubera papa wacu kubera umubyeyi Perezida Paul Kagame yatugiriye neza icyo yakugiriye neza ni igiki yagabanyije amashuri amavuriro hafi amazi ibintu byose yarabitwegereje aduha n'umuhanda Kabeza turamushima mubyeyi wacu bazamutora ku itariki zingahe 15 z'ukwa karindwi mu gitondo kare nzindutse nibwo waje nibwo bazajya kumutora yego ndumva ari byiza cyane ni byiza nanjye ndishimye cyane n'abantu bataje se wababwira iki nababwira ngo mwabaye ibigwari kuba mutaje kureba muze abatari bahari bahiye banahombye bafite bihombo cyane ubundi bakwita nde banyita murebwa irayivona nivuga kagari ka Busanza umudugudu w'amahoro akarere ka Kicukiro ndumujyi wa Kigali utuye mu mujyi wa Kigali ndasobanutse kandi ndashoboye uranashona ndashoboye ndumva ushoboye cyane ubwo waje kwamamaza umubyeyi ngomba gushobora nzamwamamaza kuko yatabaye u Rwanda abandi byari byabacanse wari uhari se ntabwo nari mari ariko abandi byari byabananishe aritanga araza aradutabara nk'abanyarwanda turamukunda cyane papa wacu ndumva ari byiza cyane ndumva ari neza ni byiza ubwo abataratekereza kuza kumwamamaza wababwira iki nuko bitari bibarimo ntibizongere no kubajyamo kwako ntibizabajyamo uzi kuririmba se ngaho turirimbire turebe muririmbire reka mbanze ntekereza indirimbo nkunda ngiye kuririmba nkunda indirimbo yo mu gitabo gatanu nta kibazo sinzi bagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye umutima n'umubiri bikizwe zaburi nyinshi mu mutima wanjye nako ngako konyine igitangaza kutagishizemo giki akamikoro gahereze mugenzi wawe niho tuganire fani ngwino fani valo mubyeyi wiriwe neza turagusuhuje cyane
wiriwe neza yego turagusuje cyane amakuru ni amahoro amakuru y'iminsi ni meza cyane bakwita nde banyita Nyirabineza Donato nawe washushe waje kwamamaza cyane nishimye urwaye amaso se urwara amaso niko ndeba kuva na kera no kuva na kera okay imana impamvu byanjobya sinzi impamvu byabyaranje ndahumbaguza gutya gusa ariko ntagajyanye ariko nta kindi kibazo abanze ntabanze impamvu utuye hehe hano waje mu biki niba muri Kabeza kagari ka Kabeza yego waje kwamamaza umutse inawe naje kumwamamaza nishimye cyane basi impamvu waje kumwamamaza urayizi niba ngewe ibyo mbivuze byanandenga kuko ubundi baya ari ubwa mbere nawe mpagaze muvuga kuko ngiye kuvuga ibyo nanze byandenga kuko ibyo yagiye ankorera ni byinshi cyane musore kane mwa kane kane ndumva mukunda cyane ndumva mukunda cyane cyane rwose abantu bamukunda ngewe nza mu mwanya mbere kuko ibintu yankoreye ni byiza ni na byinshi ariko ngiye kubirondora ngiye numva mu mutwe mnabaza namwe ihungabana kuko ngiye ngiye kuvuga ibyo yankoreye byatabinde ngiye nzamutora gusa cyane mukunze ijana ku ijana ariko uramukunda cyane yego cyane cyane ndamukunda pe umubyeyi wacu turamukunda turamwubaha tuzamutora tubishaka ku gipfunsi ku gitondo kare itariki bazamutora urayibuka ni 15 15 mwamaze kuzifata mu mutwe mwese kwa karindwi mu gitondo kare n'abana bazaza kumutora yego nyine abana wanjye bose bagomba gutora ko bujuje imyaka atamutoye atamutoye yewe ntago bibaho ntibibaho kuko bagomba kumutora abana banjye yego yego kandi bagomba kumutora cyane rwose zindutse cyane ubu yinshuro ni yakangahe yego njye mutoye inshuro nyinshi cyane kuva twatangira gutora nyine Paul Kagame iyi ni inshuro yaba ari ya 30 naba ngiye kumutora buri gihe buri gihe njye ndatora buri gihe buri gihe buri mwaka dutore buri mwaka njyewe buri mwaka ngomba gutora kandi nkuzuza ijana ku ijana nanamutoye na sinzi ukuntu byamerera igihe cy'amatora icyo geze uratora yego ijana ku ijana ngomba gutora ku gipfunsi mbishaka cyane gahunda za leta urazubahiriza gahunda za leta urazubahiriza yego mana cyane undi mbere yo kumutora ubanza gukora umuganda ubanza nyine kwerekana ibyiza tugafashanya nawe kumwereka ibyiza kwerekana ibyiza sibyo ubundi kugira ngo ujye gutora bisaba nyine kubanza gusigasira kugira ngo uzamutore neza gukora imiganda ngomba kwitegura neza nkamesa kenda neza ngakaraba ngacya arangiza ngasusa nkagasokoza neza nk'umukecuru nyine hajya gutora nishimye nanakeye ego twaje tagisi ya mbere mbe twahageze hano tagisi ya Kanombe ubundi twaje mbere bakuzanye n'umumodoka cyane ndumva ari byiza umubyeyi wacu aradukunda abayana twubahirije nubura nadusubizayo cyane mwamuhaye amashize niba ari wasubize okay numva mumukunda cyane abana baramwishimiye n'abantu bakuru barabara tumaze kumusobanukirwa reka duhe uyu muntu akamikoro turebe icyatubwira banza usezere abanyarwanda banza ubasezere rata ngaho rero ni ukuri tubana amahoro kandi tuzongere duhure mu gitondo kare twese tumwishime dutera ku gipfunsi kuri site y'amatora twese ni wowe ni wowe kame murakamenyewe ayiwe ngo bimeze bite ngaho ndashima imana amazina yawe amazina yawe naya ngaya amazina yawe bakwita nde nitwa Nzeyimana Auguste none bimeze bite nawe waje kwamamaza umubyeyi nge naje kwamamaza umusaza ariko mfite umubabaro wagute umubabaro umubabaro mfite ni uyu nguyu naje kwamamaza umusaza banyumye umupira wa FPR inkotanyi ubwo wasanze warangiye nanjye hari imipira kiyo ari hariya ku marembo ko bawunyumye iriya ni VIP VIP bivuze iki iriya iratandukanye ku buryo batayiha abaturage twamamaza abasaza reba ukuntu nambaye kandi mfite ibendera rya FPR inkotanyi banyumye umupira wa FPR inkotanyi bayitwimiye iki bambwiye ngo bayisize ku isoko biri mu itegeko shinga
parido. Wimvugiramo reka mvugane. Je mvugisha mvugane nawe. Yego ndi kukuvugisha. Yego. Ndi kukubwira. Yego. Ati umupira. Ubwo wasanze iyo gutanga yarangiye batanga amabara. Iri ku irembo ni iki se ko bambwengiragurishwa ngibihumbi 15. Bayisize muri Bishop babinyujije mu itegeko shinga bibamo. Iriya mipira ira iri ku isoko. Iriya ni ukugira ngo natwagire icyo dufasha nyine abakazi. Si y'abaturage bose bamamaza umusaza se. Oya, y'abaturage iratandukanye. Bayisize ku isoko ryari biri mu itegeko shinga ryari. Bigiye? Biri mu itegeko shinga guhera ryari ku buryo bayishyira ku isoko. Bakwimiye hehe? Bayinyimiye ku irembo hano kuri APK. Ubundi umupira wari kuwufatira kuri Ntuza kuri sitasiyo. Hano ku irembo ko ariko bayinyimye? Oya, imipira bayitangiraga kuri sitasiyo ku muco. Hano ku irembo irahari. Iyi ngiyi ntabwo ari iyo guha abaturage. Si yo umusaza wa FPR Inkotanyi? Kuki bahimwe abaturage ngo tuyambare? Kandi fana FPR Inkotanyi ni ukubera iki? Oya, wimbwira ngo nakererewe kandi ihari? Iragurishwa iri muri Bishop se? Oya, ntabwo igurishwa ariko hari imipira itandukanye. Urabona abantu hano imipira bose bambaye? Imipira niyo ya poromosiyo. Poromosiyo ni ukuvuga iki? Kandi ku irembo ihari imipira ihari? Twemereye imipira. Oya, mbwira. Oya, wimvugiramo. Twebwe twaje kwamamaza umusaza Paul Kagame ni uwacu. Kuki batwimye imipira? Winyaka mikoro. Reka dufate umuntu ufite tureze. Nta kibazo ariko mwanyimye umupira. Oya, barawuguha. Murakoze cyane banyamakuru. Yego. Imipira yatanzwe twayifatiye ku masite. Buri mudugudu wese, buri muntu wese wageze ku mudugudu we aho yahagurukiye yahawe umupira. Yego. Hanyuma rero tunejejwe n'Imana mu mutima kuko yaduhaye uyu munsi. Yego. Hanyuma ikaduha uw'ibanze wo kutuyobora muri iki gihugu. Yego. Hanyuma twebwe turamukunda kurusha abandi bose kuko tuzi aho yadukuye. Yego. Njye ndi mu bantu bavutse nyuma y'uko amateka aba babayeho. Ariko kandi nasanze ibyiza umusaza atugejeje none wakibitugezaho. Yego. Hanyuma nkabwira abamukunda ngo bakomeze bamukunde, n'abamwanga nkababwira ngo nibamukunde kurushaho. Yego. Kubera yuko ahubwo nibamara kumukunda bazamusabe. Hanyuma hari umugani abanyarwanda bakunda kuvuga, bakavuga ngo ukunze cyangwa mukundanye munywana igihango. Hanyuma uwo mugani uravuga ngo imvura iguye imisozi igakumba, uwo bitageze azajya amenya iyabo n'iyabura. Biba bishatse kuvuga ngo niba njye nawe turi inshuti, hanyuma ninterwa cyangwa se nashonje ukaba ufite ibyo kurya uzangaburira. Hanyuma hari undi nabo bajyaga bakunda kuvuga, bakavuga ngo inka zitewemo na muryamo na rurenge na ruhaha, uwo bitageze azajya amenya igicuba cy'abana kugira ngo batabyibuha ibirenge bagacurama imisatsi. Hanyuma rero nicyo ngicyo nagira ngo mbwire abandi bumva bifuza kubona ku budasa bw'abanyarwanda kugira ngo begere umukandida wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, uwo tuzatora kuri 15 tuzindutse, tugashyiraho igikumwe cyacu ntawe uduhasa. Hanyuma bamwegere abagira inama, abereka inzira bakwiye kunyuramo. Hanyuma ariko iyo nzira ntabwo yayibereka batabanje gusinyana ayo masezerano y'ubushuti kabo y'ubugwaneza. Niyo mpamvu gira inka munyarwanda ageze kuri bose, ntabwo akikiri mu bana ubu twaribohoye. Niyo mpamvu ubona nanjye nifashishije ibendera muri uyu munsi muri iki gitondo, barakugira ngo nereke buri muntu wese yuko nererwe n'uyu munsi. Hanyuma mu itangazamakuru namwe ndabizi neza yuko yabahaye ikaze n'akaribu, niyo mpamvu uyu mwanya wayo uhagaze ahangaha. Hanyuma rero urwo rukundo mukunda nanjye nkamukunda tuzarumwereka ku 15 mu gitondo tuzindutse inkoko niyo ngoma twese hamwe. Nta wundi muntu ushaka kuvuga? Bimeze bite burada? Meze neza. Nawe waje kwamamaza umusaza? Yego. Bimeze bite, bakwita nde? Anguke. Bimeze bite, bakwita nde? Ni byiza gutora umusaza. Waje gutora umusaza? Ni byiza. Amazina yawe bakwita nde? Banta Bicuti Claude. Bicuti Claude? Nawe waje kwamamaza umusaza? Yego. Waturutse hehe? Waturutse Musanza. Mwisandire? Hano Musanza mu Gashyushya. Ndumwimukira muri Kigali. Impamvu waje kumwamamaza ni iyihe?
Impamvu waje kumwamamaza ni iyi? Uko yatugejeje ku iterambere cyane kandi tukaba tugeze kure. N'ibikorwa remezo bitewe n'ibikorwa remezo agenda akora, imihanda yarubatswe, amatara, umuriro w'amashanyarazi byose turabifite. Ok, baza mutora ku itariki zingahe? 15 z'ukwa karindwi. 15 z'ukwa karindwi. Ok. 15 z'ukwa karindwi. 15 z'ukwa karindwi. Yego. Aba diaspora bazatora ku itariki enye z'ukwa karindwi. Yeah. Ok, urakoze cyane. Yeah. Ok. Tugiye kwakira abantu. Bimeze bite, bimeze bite? Fresh musaza. Amazina yawe? Iradukunda Siaka Berte. Amazina yanjye ni Iradukunda Siaka Berte. Nawe waje kwamamaza umusaza? Banaje kwamamaza umusaza, nshuti yanjye. Nawe uramukunda se? Ndamukunda cyane. Okay. Ni byiza cyane, natwe turamukunda, niyo mpamvu turi hano. Ndamukunda nubwo naba nuko mbivuga. Gikuru njye noneho ni n'umwihariko. Okay. Uyu mupira bazawuguha? Bazawuma ryari? Undi musaza nka batuze kuberi. Bazawuguha, bazawuguha. Bawumayira basa. Twagiye dukomeze. Yego boss wanjye. Tugapangira rimwe. Tugapangira rimwe sibyo? Arapfuye. Ubumwe. Demokarasi. Amajyambere. Murakoze cyane nitwa Yorumu. Arakoze, arakoze cyane. Thank you.